Muraho neza nshuti zanjye, haciye iminsi mikeya tutabonana ariko murabizi ko mba mbazirikana, so twebwe turi mu gitondo ndabyutse sindoga no mu maso, ariko ndavuze ngo ndabyutse nsanga message ni nk'igihumbi, ati tubabare utubwire ahantu bamwebwe ntabwo hahiye, ko ugeze muri Amerika vuba ubu ntihatokombeye ntihahiye. My dear, ndagira ngo mbamare impungenge, njye nibwo nkibyuka umwana we aracyaryamye, niyo mpamvu ndi gukoresha akajwi gatoya ngo adahita akanguka, ariko nanakanguka it's okay kubera ni amasaha yo kubyuka, tugiye kuba saa yine. Rero naraje ngera inaha, ngeze inaha nsanga bari mu gihe cy'ubukonje, ibyo ndabimenyera gake gake kubera njye mba Boston, ahahiye ni California. So harimo abantu rero bumvishe ngo Amerika yahiye bagira ngo ni Amerika yose. Oya, ntabwo ari Amerika yose, hari uduce tukimeze neza, ahahiye ni California. Hanyuma nyine ibintu bibi bisanzwe ngenda amenyera, ubu maze kumenyera. Rero nagira ngo mare impungenge abantu, ntago njyewe ntago hahiye ahantu mba. Nta kibazo kinahari, tumeze neza. Kandi erega biriya byo gushya kwa California, uko ngiye mbitekereza ni ukutumvira Imana no kutayubaha, right? Kubera ku makuru dufite hari habaye ibintu by'ibitaramo byabo byo muri Hollywood, hanyuma nyine abantu baragenda bashima ababyeyi babo, bashima ababafashije, bashima ibiki, mbese nyine bari aba boss, kuko California ni umujyi uzwiho ikintu cyitwa iki, ubukire. So hanyuma birangiye barashima barashima barashima, barangije bageze ku Mana bavuga ngo reka reka, ngo Imana nta kintu na kimwe rwose maze, Imana nta kintu yigeze idukorera, Imana bayigira zero, bayigira iki, zero. Bamaze kugira Imana zero, urebe ukuntu Imana ikomeye, Imana ihambaye. Ibyo bitaramo byabo byari byuzuyemo abanyamafaranga, byuzuyemo ibyo kunywa, byuzuyemo ibyo kurya, byuzuyemo ibintu byose. Imana ihora ihose, ariko nayo ifite ikintu igiye kubakorera. Ndagira ngo nkubwire yuko Imana ibintu byose twakora ibirabireba ikicecekera, ariko ibifite ahantu izadufatira. Nuko barangije Imana rero uburakari bwayo burayifata, Imana ariyo iba yaragiye izamura umuntu kuva hasi kugera hejuru, uburakari bw'Imana ifashe itwika California koko. Umva wumve ngo ntihigeze hapfa abantu benshi, ntihigeze hapfa abantu benshi pe, ariko haragiye harashya, harakunguka, harakunguka, harongera harakongoka, habamo umuntu umwe ndumva mwaranubonye yaratrendinze, uriya mugabo uriya we yemeraga Imana, yemeraga Imana anayubaha. Urumva ushobora kutubaha Imana ariko ukizera ibyo ikora, kubera nta mukiranutsi uba ku isi, sibyo? Twese turakosa, turacyari mu isi yanduye, turacyari mu isi y'ibyaha, kandi ngo turi mu isi dufashe igihe mu ntambara. Uriya mugabo mwabonye yatrendinze, ni ukuri kw'Imana inzu ye ntiyigeze ishya. Abaturanyi bose inzu zarahiye, sinzi niba mwana nabonye, ndaza kubereka akavido ndagashyiraho nako murebe ku ruhande rwe, no ku ruhande rwe harahiye, ariko inzu, imodoka, ibyo byose ntibyashya, ibyo byose ntibyashya, biba bizima. Ibyo bivuze iki rero? Umukiranutsi w'Imana cyangwa se uwizera Imana akanayemera, imurinda no mu byago. Uratekereza California ni umujyi ukomeye, ni umujyi ufite amafaranga, ni umujyi ubamo ibintu n'ibindi, ariko babuze ikintu kizimya umuriro. My dear, muri Amerika ntihabura ikintu kizimya umuriro, ntibibaho, urumva? Ariko barakoze biranga, barazimya biranga, bakazimya ahubwo n'ahandi hagafatwa, bakazimya n'ahandi hagafatwa, bakazimya n'ahandi hagafatwa, hacura injerera amatwi y'abantu. Natwe muri Amerika twese turumirwa. Urumva? So iyi video rero nyikoreye iki? Ubundi usanzwe ntabwo nkora video nicaye ngo mbaganirize, ariko bitewe n'uburyo abantu bagiye bagira impungenge, se ahantu utuye ntabwo mwebwe ntabwo mufite umuriro, ko twumiwe, ko twabonye ibintu bikomeye, ko twabonye byacicikanye. Oya, twebwe tumeze neza, tumeze neza rwose. Ahubwo nyine ni ugukomeza kubasengera, murihangana. Icyo ni icyuma gishyushya mu nzu, kuko murabizi ko turi mu gihe cy'ubukonje. Ngira ngo mwumvishe n'umuhungu arimo arasa nk'akanguka, ariko ndagira ngo mbamare impungenge, twe tumeze neza, turashima Imana kikiturinze, kikiri kumwe natwe, kuko kuva hano ugenda mu ndege ujya California ni amasaha 6 uva iwacu. So rero ni ugukomeza tukubaha Imana pe, kuko ngewe na wenda ndavuga ati Imana irahambaye, Imana iratangaje, Imana mbese mbura ikintu nshobora kuvuga ku Mana, kubera ni ibintu sinzi ukuntu nababwira, gusa ni ibintu nyine nanjye ubwanjye numvishe bindenze, kubera kubona amazu yose ashya, inzu y'umuntu igasigara iruhande rwose hamukikije hahiye hadokombe, nawe byaramurenze, nawe byaramurenze. Ntabwo ari kuhaba, ntabwo ari kuhaba, ariko buri uko amasaha agenda agenda agasura inzu ye, agenda agasura inzu ye agasanga iracyahari. So rero harimo abantu byarenze, haba abo ngabo bagiye bapfusha ibintu byabo, bafashe iki California, bafashe ikintu cyitwa si nko kwamamaza, wenda reka tubyite buryo, kwamamaza Yesu Kirisito ko ari umwami. Bakora ikintu cyitwa ibyapa, bagenda bamanitse ngo Jesus, nyine bagenda bavuga ati Yesu ni umwami, Yesu ni umwami, Yesu ni umwami, Yesu ni umwami. Kubera iki? Babonye ko isi yabagwiriye, babonye ko byose bishoboka, watunga amafaranga, watunga ibyo ushaka byose, watunga, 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 ariko iyo udafite Yesu, udafite kwizera Kirisito, inshuti yanjye, ibyo byose ni nk'akayaga gato gahuha bikagenda bigashira bikabura. Ubu bariya abasare bose twari tuzi, inzu zabo zose zahiriyemo, amafaranga, ibyo bari batunze byose, wenda ikintu basigaranye ni ku makonte yabo, wenda n'utundi ku ruhande bari bafite, ariko sinibaza ko, reka wenda ne kwinjira muri ibyo cyane. Ariko inshuti yanjye, ndagira nkubwira ngo ufite Yesu ufite byose, uko byagenda kose, ko hacura imiborogo kose, intambara zose wanyuramo, inzira zose wanyuramo, iyo ufite Yesu biba ari gutya. So rero najya mbamara impungenge inshuti zanjye, twe tumeze neza. Ndaje ndabacishirizaho akavidiyo k'uwo mugabo, ndabereka akavidiyo k'uwo mugabo ku buryo wo muri California, uburyo Imana yamutambukije, yamurokoye, abandi bagashya, amazu yabo agashya, uburyo Imana ikomeye. Ubu ngubu nabwo haracyarimo umuriro, haracyaka umuriro, imodoka zizimya byaranze, imodoka zibasha guhagarika umuriro byarazinaniye, nabo barumiwe, nta kindi rero babonye bagomba gukora uretse kugenda bazamura ibyapa, bazenguruka imijyi bavuga ngo Kristo uri umwami, Kristo uri umwami, ngo wenda barebe yuko Imana yabagirira imbabazi, Imana yakongera ikabibuka, Imana yabagirira impuhwe. So navuga byinshi, ariko kuri iyi video ngiye kubereka, muriboneramo uburyo Yesu Kirisito ari umwami, muriboneramo uburyo Yesu akomeye, muriboneramo uburyo Yesu ahambaye. Ni ukuri pe, ngewe narumiwe, narumiwe, ngira ubwoba. So rero mukomeze mugubwe neza, imico y'Imana ibane namwe. Icyo nababwiraga, twe turi bazima, nta muriro watugezeho, nta kibazo cyabaye habe na gito pe. N'abagenda bababwira ngo neje ngo yabaye nyinshi cyane, biriya ni ibisanzwe muri winter, niko bigenda. Kandi ikindi, reka Yesu arenda kuza cyane rwose. So rero amahoro y'Imana abane namwe, ndabakunda, nshimiye wowe unkurikiranye, nshimiye wowe ubanye nanjye muri aka kanya. Imana ibane nawe, kandi mukomeze muhahe muronke, mugwize, mwororoke. Ndabakunda cyane. Ndagira ngo mbwire wowe utarakanda subscribe, umfashe rwose, ni akantu gato cyane, unkandireho gusa, ukande ku nzogera. Niba ufite igitekerezo cyangwa inyunganizi, wakandika hasi muri comment. Ni umugisha ukomeye kumva ibitekerezo byanyu, ni ukuri pe. Mbaye nkiva mu buriri, sindanoga mu maso, ndavuga ngo iyi video reka nyikore, kuko nari nsanze message nk'igihumbi. Igihe hari izo nabonaga, zimwe nkazirengagiza, nkavuga ati "Okay", ariko this time nabonye ko mwahangayitse muri benshi, niyo mpamvu nkoze iyi video babwire ko tumeze neza, turashima Imana, Imana iracyaturinze. Rero amahoro y'Imana abane namwe, imigisha ikomeze ibomeho. Murakoze cyane, bye. I shouldn't be crying because my entire block is burnt down.